iyakurinze cyagi iracari kumwe nawe kanje Sekazuba nagira ubwoba bw'iki bw'iki ivu njewe mwene Diliane ubwoba bw'ibi sogokura mpimwe iri jambo ryo kuvanga imana ravuze ngo hazaba hibirusha insengero zafungwa yarabivuze umwe abagivuga ngo hari intambara ije mwese muceceke bakagira ngo ni intambara y'amasaso se iyi ntambara ni ruti y'amasaso intambara y'amasaso yarabaga ukavuga ati muri burera bari kurwana n'amasaso ndahungira ikigali ntasasuririyo corona se wayihungira he impamvu imana ibitabifitemo igihombo evo twari tugeze mu gihe ugasanga raporo zisabwa bwa mbere mu bantu bitwa ngo nabimana bose no kumenya umubare w'amafaranga watuwe sasa baburi cumweru eh abarokore n'ukumenya ibukuru hatuwa ngahe imana iracitwa imana mu bumana bwayo iracafite zambaraga bayiziho kuva yari mise nta nubwo ngo bw'imana bushuha ngo si imana igira imana ntagira stress ngo uyu munsi ngo bwo impamvu ni shakazi ngo ni stress nyinshi no imana sikiteye ngiye kubona mbona umugore aramperekeza ngira ngo ni kwa kundi nje rero nta ibihembo babihari aramperekeza nko kwa kundi twajanye nagiye kubona mbona evo amfumbatije akantu ndakuguriraho ji ntumva ntakuguriraho ji ntumva naba ndige sa umva umudemo n'ubusamo amfumbatiza akantu katari nako mu Rwanda urumva aravuga ati wasenze imana usengera umwana wanje ntiwanciciro yaje wanje amaraho ni cumweru uwo mwana uri amwana yaje wanje abica amaraho icumweru arangije atakira ndavandi evode wanzanye hano ni modoka oya tuje tugorega kanze nkubwire ni mumperekeje reka nguheshe umugisha nanje nibyo gacuro gakomeye cyane kuba ugarutse kubana natwe ku Isezerano TV kandi turagushimira ko wahisemo Isezerano TV ndagusuje kandi aho waburi hose mu gihugu waburimo cyose yaba hano mu Rwanda cyangwa se muri diaspora cyuti zacu z'abarunda aho muri hose ku isi hose turabasuje kandi turabakunda nkuko mubitwereka ko namwe mudukunda amahoro y'Imana reka aganze muri mwebwe kuri kamera nkuko mubibona turi kumwe na Profete Sekazuba Foromo ni meza turashima Imana yevo nishimiye kukubona hari hashize igihe kirekire ariko Imana yabikoze ko tubonana no kuri Imana ihabwa icyubahiro cyane mumeze muti burera burera turaho turashima Imana iraturinze iraturinze arega Imana irashoboye no muri guma mu rugo yita ku ntore zayo yabanye natwe nta kibazo urabona agasura ko ntaco twabaye nubwihisho bwihoraho nta buhanga twahashize yego yego profete reka ubanze dusengere tubone kwinjira mu kigano cyacu mana yacu mana igira neza urera urakiranuka tugushimiye imbaraga zawe n'ubushobozi bwawe tugushimiye ko abanye natwe tugushimiye ko ari nzevodi n'umuryango we ndetse ukarinda abantu bose badukurikiye zari bikomeye turebesha amaso akimubiri ariko ku mwuka wabanye natwe utugira neza warinze ubwoko bwawe tugushimiye ko twongeye kugaruka ku Isezerano TV mu bushake bwawe n'imbaraga zawe nyemera rero uyu mwanya wa none ubane natwe utuyobore nitwiyobore twuzuze umwuka wawe wera rutuyobora tugwizemo ubwenge n'ubuhanga kuko ushoboye gutanga ubwenge bana natwe rero utugire neza muri byose reka nyemerera abantu bose badukurikiye kugira ngo bahabwe umugisha nawe urakoze rero kurabana natwe kandi ukatugira neza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo w'i Nazareti amen profete muri iminsi waruhugiye mu biki murakoze evodi nko muri guma mu karere narindaho iburera ariko nkomeje kuba mwivuga butumwa koko ntajyaga ari ku mugambi w'imana nari nkomeje kumuvuga butumwa kandi muri guma mu karere ngira ngo ni naho nagize anniversaire niho nagize anniversaire y'igihe nibohoye mva muri gereza igihe imana amvanye muri gereza itandatu anniversaire imyaka itandatu kuko nayujuje tariki enye z'ukwezi kwa karindwi niho nujuje iyo myaka kandi kwe kuyo tariki enye ko tuba dufite undi munsi mukuru wo kwibohora mu nibohora kabiri nibohora mva muri gereza nka nibohora mu gihe cy'abanyarwanda igihe twibohoye urumva ni kabiri nibiro no kuva mu bwiza ninjira mu bundi wari umunsi rero itariki yambereye umugisha cyane kuko ni itariki yanyibukije byinshi mu mateka yanjye muri gereza kuko nyine muri gereza nigeze kukubwira ko hari igikorwa cy'urukundo nagiraga cyo kwirirwa hanze muri visite dusaba bamwe uzi ko kwa gatanu niho kuri gereza basura ubwo nge rero hari igikorwa cy'urukundo nakora kuri gereza cyo kwirirwa hanze mfite nka ndi gufunguza nafataga amabasabiri nkicara hanze
uje uvuye gusurwa nkamusaba umuneke cyangwa avuka cyangwa icyo afite yamara kumpa nanjye nkaje gusura abana bafunganwa n'abanyina ari batoya bakiri mu mugongo bafunga bababyeyi bafunga bahetse nanjye nkongera nkinjira mu ipango by'abagore ngahereza bwa bwana budashoboye wenda ibiki nanjye nkabuhereza n'abandi badasurwa n'abari umuneke nkahogenda nsura ibipango byose ubwo rero hari isengesho nasenze nkiri muri gereza abantu imana nuramukumvanye muri gereza ngataha uzamfashije igikorwa cy'urukundo nzagikomereze no hanze gikomeze kimbemo rero iyo tariki ya mbere ye nziza cyane kuko nayisubiyemo n'imana nari niteguye kuko mu munsi mukuru wanjye na ubundi evoda ari ikintu bavuga ngo iyo ushatse kugira ngo umenye ko imana igukunda igenda igwiza abavandimwe n'inshuti amasezerano yacu imana iduha yose ntago azaca mu biti nta nubwo azaca mu mabuye azaca muri ba bantu kugira ngo umenye ko imana iri kwiteguye kugira neza itangira kuguhuza n'inshuti kaguhuza abavandimwe kanjye nigeze kubwirwa n'Imana inshuro nyinshi amara ngo nzaguha bene nyoko nzaguha bakuru bawe nzaguha bari muna bawe nzaguha abasko nzaguha kuko na abadata nawe mfite n'abakuru banje bamwe barapfuye nzaguha inshuti nzaguha bene benchwe ay data we narababonye muri anniversaire yanje rero abo bene mama bampaye umuceri wo kurya bampaye umuceri kimara kwishima noneho ijwi riransanga nijoro rimbira ritari nyibutse ibihe nagiraga muri gereza numva Imana irambwiye ati genda usure ba bana wasuraga cyagiye nta bushobozi nari mfite ariko Evodi Imana ivuga ikintu ifite nuko izakora icyo kintu bantu muri anniversaire yanjye baramfashije bamfitanye nanjye mu birori nanjye nangije nibwo nasuye ba bana ngira ngo anniversaire yanjye nasangiye n'abana 86 bari muri gereza nkuru ya Musanze irindi jwi riransanga rirambira ngo hari abaturage bari bagakumihanda barara nko hanze nko mu murenge wacu retira bubakira ibavana ku mandi bubakira amazu ariko nubwo bacyo amazi no kurya nubundi nibahate ijwi rongera riransanga mu anniversaire yawe ibyo urate kusangire n'ura muryango w'abantu 20 amazu 20 nabwo Imana iranshoboza byumwe hari kongera n'umuyobozi w'umurenge wacu dusura abo bantu muri anniversaire yanjye numva kwibohora kwanjye muri guma mu karere urumva ko ndi mu mavuta yo gusura abantu uko niko byagenze muri guma mu karere muri guma mu rugo rero naho turi amahoro twakomeje kubana n'Imana urabona ko ntaho twahombanye mu maso ko tugikomeye bwiza bw'Imana buracaturiho ubone nkunze kubwira abantu ikigeragezo kibini kivanze n'ibyaha icyo ni kibi cyane n'ikigeragezo kitarimo ibyaha ubwo nagasabune kumukiranutse hamwe bavuga ngo nagasabune k'abantu b'Imana ako karaza akabaho ugasenga ntabindi ikigeragezo kiza gutera ubwo bayivudi mu buzima bwawe nuko ubona ugeragejwe uri no gukora ibyaha uzamenye ko ikigeragezo ari kibi ariko ikigeragezo kitavanze n'ibyaha bakuvuga nabi nta byaha wakoze ico ni ikigeragezo wowe uzi kontrol uvuga atari k'abantu ko ari kumvuga nabi njewe ntacu nishinye imbere y'Imana nusanga ntacu Imana igushinje uzavuga ati ntacu ni bavuga ibi bizarangira rero turakomeye muri guma mu rugo twakomeje kuvuga Imana n'umuryango ngira ngo buri cumwe tugira amateraniro aca kuri Sekazuba FOROMO bagiye bakore subscribe bibuke kandi bagiye bana sharingana na bagenzi babo ubwo rero cano yanjye ntigeze yicara nakomeje kuvuga Imana muri guma mu rugo irangenda amahoro hari n'igihe bata amabwiriza azaguma mu rugo Satana akabara gushutsuka buracitse ikarangira bagukaciye kuko ari nabo tujya kuva tukuma muri guma mu rugo babafashe rero iyo ubonye batanze iriya minsi kwayivamo utagonganye n'amategeko nabyo nibyo gushimira Imana Ivode ukabona uragiye cyangwa nk'ubu muri guma mu karere uratambagiye agapfuka mu Imana ikakunira ntikamanuka ngo bakagufate bagufate kuko hari igihe wihangana byinshi ariko kakaba kanamanuwe n'umuyaga Satani yagusabye bati wambaye nabakira rero iyo ubonye ibyo birangiye ukabona iyo guma mu karere irangiye nta muntu uvuze ati zana amaboko ku kikamanutse cyangwa amande y'10,000 nabyo nibyo gushimira Imana ntago ari ubuhanga n'Imana iba yadushoboje rero turi amahoro warumbaje muri guma mu karere naguma mu rugo uko byagenze kuri Sekazuba nda amahoro ndakomeye kandi mu kintu natojwe kunyurwa buriya ntago wakirizwa muri gereza ngo hanze uhure n'ibibazo Evode arashobora kukwakura kuri telefoni ngo uraho bwakeye ngo ibyo hanze bigutesha umwanya aha ndi guhura no kuba ngo guma mu rugo Evode arambwira ati waramutse
nshobora kuba njya muri guma mu rugo ntamayinite nageze ariko Imana ikatanga umugisha kuri Evode ariko se nakirijwe muri gereza nta umbwira ngo waramutsumeze ute ari babantu utareba muri metero zingahe none ubu niyo naguma mu rugo navangura kanje wanje ni nanure ndebe ikirere ndebe hirya no hino ibyo rero nibigeragezo bizarangira kandi Imana yarabivuze ari Evode tuje tubwira abantu hari ibintu Imana yavuze ariko abantu babibona bakagira ngo birabagwiriye kandi yarabivuze ibi yarabivuze ibivugira mu nsengero ibivugira mu biterane tu hanze kuko twagiraga biterano hari nk'ibiterane twagiraga byitwa impemburo nk'iwacu muri burera kitoro ryacyangira kandi twagiraga biterano bita impemburo cha buri kwezi twaterinyaga amaparuwasi agera muri 15 kikabera hanze amari abanimbyi bakarimba tukavuga ubutumwa tukagira dute imana ikavuga ati ndaje hari ibyago bizaza ibyorezo bizaza turi kumva abanyamuka tugaca bugufi ariko ikibabaje Evode mukozi w'Imana yuko ibintu Imana ivuga bisohora abantu babarukore twabyumvishe n'amatwi yacu tukagaragaza nk'ibitugwiriye twakumva nk'insongero zirafunzwe me ubwo buzima bwacu nabwo me birarangiye insengero zafunzwe natwerekana ubuzima businzira ntitwibuke neza nubwo insengero hano zifunzwe mu ijuru ntago yigeze hafunga n'umutima connection yawe n'Imana iracyakora ikora ite rero n'umutima wawe n'ijuru ntago Imana ikorana n'umuntu kubera ko yinjiye mu rusengero rwiza kubwo urusengero rwiza Imana ituma ikorana n'umuntu mu mutima wawe bivuga rero ngo ibi byara hano wabana kubera insengero muri zafungwa he ziko Imana igomba gusohoza ubuhanuzi bwavuzwe ibyavuye mu kanwa kawe bigomba gusohora Sekazu wenda ara kantu kataza kunchika gatoya kuki ubundi igihe cyawo cyo kuba muri gereza wa ukora na anniversaire hari nabantu babatibuka ko nibyo bihe byabaye kuki wowe ibyo bihe byakugumyemo ukumva kugomba no kwizihiza iyo anniversaire urakoze cyane iriya tariki impamvu nyibuka ni tariki bari bazi ko tutarataha kuko urabona iriya tariki yagonganye n'umunsi mukuru wo kwibohora abakozi ba gereza baba nabo bagiye kugira gute mu munsi mukuru ako nakana Imana yambwiye rimwe Imana ikimara kunkuraho riya myaka 7 impa imyaka 3 ziko nenka ati imyaka 10 ijwi ryaransanze rirambira ngo itariki yawe yo gutaha nigera uzarara mu yigereza kuko ari nabo ibihano byo birangira byakubitana n'izindi gahunda bakamaramo nk'indi minsi noneho impamvu ntazibagirwa anniversaire abahungu twari dufunganya abacu abafungwa arambwiye ngo yari igenze ngarasenga ngitari cyo gutaye kubitanya n'iki n'umunsi mukuru ngo ko yavuze ngo ntagazararamo ngo turebe urumva ndababwiranije navuganye n'Imana ivuga ntago nzararamo bati tuzabikora teka ari umunsi mukuru yemwe na kanyenkiko hatuba dufitemo abafungwa bitwa bakanyenkiko bashinzwe gufata kudukurikirana ibyacu kanyenkiko na barazarambwira tumva pastor niko bambwiraga tumva ihangane anniversaire yawe bambe guwaru atabona kwa gatandatu uzatakwa kabiri kuko byakubitanye n'umunsi mukuru eh wo kwibohora tekanyenke navuganye n'Imana ntago nzararamuno rero ni ibintu byatunguye abafungwa bose tujya hanze mu munsi mukuru abayobozi baragiye noneho umwuka ahita nkoreramo tugiye kwinjira mu gipangu twe twahoranye n'umuyobozi mukuru wa gereza atuganiza ku by'umunsi mukuru wo kwibohora numva ijwi rihamwe ngo keremba bacunga gereza bakwe kugere kuri kumuyobozi wa gereza ubwo ni nk'Imana nyoboye kuko niweme kugera ku mucu kumuyobozi wa gereza utasabye audience nange mba nabacitse mu kubacika mba nikubise ku muyobozi wa gereza ndabwira ntafande wambabarira ngo ni biki pastor mbabarira uyu munsi narangije igihano mbabarana ibohorane n'abanyarwanda kuko uyu munsi atiye ati nukune jo bundi kuko namaze iminsi nkoze igitane muri gereza gishima Imana ico gihe hakezwa imfungwa zirihana ndetse biba igitangaza kuri gereza n'ubuyobozi bwa gereza buhari ahihana imfungwa 290 niba ari n'abarindwi aravuga ati nuko ndeje bundi wadusugirishe n'abantu bakihana ati nubwo twe tuzabacuka kwa kabiri wengiye kugucura noneho impamvu ntazabyibagirwa baravuga ngo nituramuka tumucuye wenyine harasigaramo intambara z'abantu nabo barangije iki ibihano hubwo nababandi barangije ibihano batahira ku izina rya Sekazuba kuko Evode shobora kukubera umugisha no kukambera umugisha bari baratari kwa kabiri kubera ko nje w'Imana inyobe ya mana navuze iranyobora ngeze ku muyobozi arananyakira ibyanjye arabyakura n'aba araho bita bagrefie barigo abashinzwe amategeko bari bagi arabahamagara bari mu mujyi bati muze ducure pasteur ni kintu cabaye kuri gereza muze tumucura tahe
muze tumucure ibyo kwa kabiri bivuyeho noneho itangazo ryinjira muri gereza ngo nababandi mwese mwari mwarangije ibihano mwari muzatakwa kabiri namwe mwitegure mutane na pastori ubwo rero ni tariki ntazibagirwa nibohoye muri gereza ngiranze nibohorana n'abanyarwanda ni tariki ku buzima bwanjye Yesu bigaragaza ko Imana ivuga igasoza ramwe ngo itariki yawe fata mikoro mbibwira imfungwa ntago nzararamu kuko ntago naraye muri gereza naratashe niyo mpamvu iyo anniversaire ntazigera nibagirwa tariki enye z'ukwezi kwa karindwi ntago nzigera nibagirwa ikintu Imana yankoreye yego hari ikintu wari wakomaje uva ngo ibintu ntibigatungura abantu kuko Imana yari yarabivuze ndashaka akantu uze kugasobanura neza kugira ngo abantu baze gukunga urakoze cyane evode nk'ubu ndiho mfite amasezerano nabwiwe n'Imana nk'ubu mfite urugo Imana yampaye ejo bundi rwatunguye bamwe batazi ijwi ry'Imana ariko ngiye kuba urugo nararubonye ntabwo rwantunguye kuko narubwiwe n'Imana inshuro zigera mu ijana ikintu kitaguriye Sekazuba wenda Imana yaravugaga nareba umubabaro ndimo nkabyakira ariko nakurikiza aho mvuka nakurikiza hasi ibintu bizabaho ariko evode ikintu cyose Imana yavuze kizasohora ako kantu gakomojeho rero ibi bintu Imana yarabivuze ibivuga mu matorero yose akoreshwa umwuka wera nta matorero yewe amacaci yose mwirizamo cyangwa ahantu bitana byose dukora iri jambo ryo kuvanga Imana aravuze ngo hazabaho ibirusha insengero zafungwa yarabivuze umwe abaga igivuga ngo hari intambara ije mwese muceceke bakagira ngo ni intambara y'amasasu se iyi ntambara ni ruti y'amasasu intambara y'amasasu yarabaga ukavuga ati muri burera bari kurwana n'amasasu ndahungira ikigali nta sasu ririyo korona se wayihungira hehe waja hehe mbwira ahubwo twahungiye mumazu mu mazu ni ugupfura nabwo ukavuga ati nagira uwitsamura bikaza birere nuko rero iyi ni intambara Imana avuze ati ndazanye intambara isi yose iceceke intambara y'Imana rero si ugufata bombe misiri ngo nayitera muri Afurika hari abantu bavanga intambara akagira ngo ugware misiri zizaza Imana ntago irwanisha ikintu kigaragara irwanisha ikintu kitagira gite kitagaragara rero nashaka kubwira ngo ngira aba bantu babarokore bavuganye n'Imana Imana yitubwire ku misozi turi mu butayu dusenga mu mazi Imana ivugana natwe atabasenga ni musenge bigera no bivuga ngo muhunike muhunike ibyanjye kuko hari umuzagera ibyanjye bingume none se bari baramenyere buri kimwe ngo barasirimba ubari gusirimba kunika ibyo wasirimbye nugera no mu rugo niba ngo mubikore hunika ijambo ryanjye rizaba ingume none se ubusingume hari abantu umvaga ijambo ry'Imana ariko bagiye mu rusengero kandi ku kimwe zaje kumva ijambo ry'Imana atari nkuko wenda wenda bamwe turi gufata imiryango yacu tukaba tuti mwicare ku kimwe kirageze kuko nkanje bona yarakoronejwe nubwo ari guma mu rugo kucumwe runshiramo ikoti na karuvate nkabwira umuryango wanje nti muje hari nibwo ni gahunda mugore akayobora nkabwiriza arumva ariko arundi warumenyere kuvuga ngo nzagenda numve vode ibyo azavuga ku cumweru ubu si ubwo kuri we ijambo singume none se yari kura he rero ni ikintu dushaka kubwira abakristo abera b'Imana tubabwire ngo ibi biriho byaravuzwe niba byarategujwe barategujwe niba mere nk'ibatungwe nk'ibaguyeho ubwo bavuga ati yaravuze uko yavuze no kurangira byarangira kuko hari n'ibindi yavuze bikiri inyuma tutari twabona ahubwo nibavuge bati iyi page reka tuyikinemo urangire haza undi murongo kuko ibi iyi ni page yagezweho yo gusoma izarangira haza indi page yo gusoma nayo yahanuwe bareke twihanganire iyi page dutegereze indi zaza kandi ubundi birivuga neza ngo ahari kurakwara umuntu ijo bwaca mu gitondo impuru zikagira zite zikavuga iyi sikarande kuko ubundi nibije muri ngo nta wuze umunsi nige ntagore yari imperuka imperuka y'Imana ntagiteguza izatungura ibintu kuva ngo nibyahanuwe nibyahano bigomba kuza bikazarangira kuko hari abajya bavuga ngo ibingo nibimenyetso bya nyongo bigaragaza ko imperuka iri hafi ariko nta wuze umunsi nige kuko aravuze ngo nimubona ibyo bibabayeho muzamenye ko kuza kwanjye kuri bugufi ibi ni integuza ariko bizarangira azizi ni integuza kuko n'izindi integuza zahanu zitari zaza zigomba kuzaza icyo dushaka no kugira ngo wicunge uvuga ati iyi kari integuza ejo biramutse bibaye byagenda bite ese naboneka muri babandi yesa ashaka cyangwa iyi integuza yaje yarangushije kuko ari nabi integuza agushije hari abantu korona ajanye kure baragwa burundu benshi baragira baragwa noneho baje ko nakabona nk'ubu wenda inama irabaye bakabona ari kimwe kidafunguwe urumva bakavuga ngo kuko Imana yatuvanye amaboko
oya ntago imana tuvanye amaboko imana ntago ikoreshwa n'abantu yikoresha abantu aka kantu bakumve ntago imana ikoreshwa n'abantu yo ikoresha abantu ibi rero kuba bimwe bitari byafungurwa suka imana yananiwe ubwo bakoze ibyo yabakoresheje urumva kandi hari abantu batazi buriya nta muntu nta kintu nta muntu uharanira inyungu kurusha imana imana iharanira inyungu ikintu ifitemo inyungu yanakirwana rejo mu gitondo kikaboneka ikintu idafitemo inyungu ibikiretse gatoya buriya hari impamvu nabiretse ugiye kutubwira ko kuba ibi byose birimo kuba imana ibifitemo inyungu none se umva n'imbaraga zazo zabaye nkeya se none se nuko bayiganjije se nta kintu ikura idafitemo inyungu hari impamvu ibireka ntago imana ibikora kubera ko yananiwe nta nubwo imana ibikora kubera ko yatinye satani oya ikintu cyose imana ifitemo inyungu ishaka irategeka ibintu kubikora suka imana yananiwe ahubwo imana nayo ikeneye inyungu hari impamvu ishaka ntago ari kubanga imbaraga zazo zananiwe hari umuntu wamenye inyungu imana ifite muri ibi ngibi evode ibyo byo nta wavuga ngo inyungu ariko ndakubwira ngo nongere ngaruke ku iri jambo imana ikunda inyungu zayo kuri iyi ntago ari kuvuga ngo tube ngo ni igihombo c'imana imana ntihomba ndaguha urugero rukomeye imana abwiye aburahamu ngo ngiye kurimbura sodomu si wari umujyi mwiza aburahamu abwira imana atariko nyemerera ngende hariyo bene wacu ntange y'ubutumwa ndebe ko ari abakizwa imana abwira tuzabona umwe ati nzabona 50 wenda ni ati mva abura nubona 50 umva abo 50 kubwa inyungu zanjye nzabareka ndeka kurimbara iki sodomu aragenda 50 barabura bigera kuri 40 barabura bigera kuri 30 barabura bigera kuri 20 barabura bigera naho byageze kuri 5 imana bati na 5 nibabona kubera inyungu zanje nzabareka babeho babuze sinti yarimbuye tagimani homba ahubwo twe duharanire kudahomba kuko igihombo gikomeye nuko warabanye n'imana ibibyaza bikagukura ku mana ico ni igihombo cyo gikomeye nuko warabwirije ubutumwa korona gatuma uva kubivuga butumwa nuko warahanuye korona ibi bimenyetso biri kuza ibi byahanuwe wanumvishije bigatuma utandukana n'imana ico ni igihombo kuri se igihombo ku mana si igihombo ku mana ndasoma n'ibyanditswe byeru urabyumva iki si igihombo cy'imana ahubwo wese uzi muvuga atari ko nubwo korona iriho ndacafite inyungu ku mana yanjye namenye kera korona itari yabaho ibyo poe kuko aravuze ngo abanjye no mu bikomeye nzagira nte nzabarinda impamvu ivuga iryo jambo ni iriye yaravuze ngo no mu bikomeye nje ndashoboye iyo no mu bikomeye imana irashoboye ntago inanirwa nta mbaraga ziri hejuru y'imana niba tuzi ko nta mbaraga ziri hejuru y'imana rero twumva ngo ahanga ibi byabaye byarangiye nta minisiteri z'ijuru evo zifunze zirakora zose nk'iyi korona imana iri gutabara impfubyi ikazigaburira nk'iyi korona imana iri kurinda abantu ntibicwe n'inzara ukajya muri guma mu rugo y'ukwezi ukavamo udapfuye nta mbaraga atari umurima w'ije w'ibirayi izo ni imbaraga z'imana rero ntago imbaraga z'imana zidakora ntago iyi korona ivanga imana ntago ikora imana irakora ifite ubushobozi rero ibi bikubaho kubaha ni ukumva ngo abantu ntituri gusinba mu rusengero si igihombo cy'imana ntago imana yananiye gufungura insengero profete rega tukiri aho ngaho usanga korona abantu bayivugaho byinshi bitandukanye umwe akaza ati ni igihano cy'imana undi akaza ati ahubwo korona nyayo ntiraza undi akaza akabavuza ibingibi ubundi mu by'ukuri wa mugani reka turebe ibintu ubundi abakristo cyangwa se abareberera intama aba bahanuzi bakwiye kubwira icyo abakristo muri iki gihe evode igihano cy'imana kigomba kubaho no gusohoza ibyahanuwe hazaza ibihe birushya nibi impamvu imana ibitabifitemo igihombo evo twari tugeze mu gihe nshobora kuvuga mpamanyijwe n'umwuka wera w'imana tukagira amateraniro twagira amateraniro ntawe ndatunga agatoki ugasanga raporo zisabwa bwa mbere mu bantu bitwa ngo ni ab'imana bose
ni ukumenya umubare w'amafaranga watuwe umubare w'amaturo ubundi kera nabonaga abarokore ntari nakizwa bakarara bamenya abantu bakire Yesu umwami n'umukiza abakijijwe bavuye mu byaha raporo zikagera nibukuru bati uyu munsi habaye amateraniro akomeye abasambanyi bihanye abajura barihana batihanye bangaye bati nabitoro rikaba rirakuze urumva none sisiteme yari iriho mw'ibinyejana niyo kumenya sasa ntanuko byageraga ya saa 8 sasa baburi cumweru eh abarokore n'ukumenya ibukuru hatuwa ngahe ibyo nibyo byari biri imbere ibintu byo kubanga abantu barakizwa n'ushaka kuhanura uvuga indimi n'ushaka gukora ibitangaza nk'ibya Mose no negative ica abantu bari bariho kwari kugira ngo bamenye hatuwa ngahe hatuwa ngahe reka abantu bongere bagaruke kuko ijambo ry'Imana avuga ngo mubanze ushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa ikintu bita gukiranuka rero ni ikintu cyitwa bari barashize inyuma y'ibindi byose ahubwo bashaka ibindi kurusha gukiranuka abantu bashaka ibintu byinshi kurusha gukiranuka kandi inyungu y'Imana ni yehe evo ni ugukiranuka icyo kintu niyo nyungu y'Imana ni rwo rushoro rwayo iyo utandukanye n'urushoro rw'Imana irakoreka abantu irakoreka hari ijambo ndagusomera mu kanya rivuga ngo hari igihe abisirayeli bamaze igihe kirekire kitari bugufiye badafite Imana idongo tukaba mu Rwanda turirimba ariko Imana umva tukaririmba yes yes amen amen tuzajya mwijuru kure sha umva iyo tuzajya mwijuru imana itatureba hari igihe abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite imana nyakuri nagusomera mu byanditswe byera ngo badafite n'amategeko bagira ngo bafite amategeko ariko ntayo bakasoma ariko ntayo bafite ngo ibyago bikomeje kubageraho niho ubwenge bwongeye kugaruka baravata nyamara imana ntago ikiri kumwe natwe mureke twongere duce bugufi twihane turebe ko yakongera kubana natwe nabo bibuka nubwo baririmbaga ariko Imana ntiri kumwe nabo wabonaga twari dufite umuntu akajya kuri membara akaririmba kuri altari akawunyuka yarayasambanye urumva ubwo Imana yakubise squat ni igihombo kuri yo rero iyo nakubwiye ngo Imana nta uyirusha inyungu ibikubaho suka Imana itadukunda suka Imana idakunda ko abantu baramya suka Imana idakunda ko abantu bavuga ubutumwa ahubwo ni cya kindi urushoro rwayo twanze kurukoresha dukoresha urushoro rwacu urushoro rwayo ruvuga ngo mugende mubabwirize ubutumwa abazemera muzaba batizwe mubabwirize ubutumwa bwiza bakizwe urwo n'urushoro rw'Imana abantu ntago bakibikora ahubwo no kuba no kubwiriza vana cya 10 nangahe ushima nangahe yegegegegege iryo gusa naho urushoro rw'Imana twarugiye kure mubanze mushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa bwiriza ubutumwa abantu bihane ibindi byose Imana igirite ibikore evode ngende umubwiriza butumwa unakunda no gukorana mu biterano byo kwitanga nuje no kwitangisha ahantu uzamanza ubwiriza abantu bamanze kubohoka ubundi kwitanga biheraha ku mutima manza ubohora abantu kugira ngo nicyo barekura bwiriza igiterane bantu bihane nibatarimo abantu bemera Yesu barangije mu mwango kwihana wo kugira gutyo kwitangisha mubanze mushaka ubwami bw'Imana no sinje wanditse bibira niko bibivuga no gukiranuka ibindi byose muzabyongererwa rero twe twashatse inyungu zacu kurusha inyungu z'Imana ako kumve neza inyungu zacu twazishoye imbere kurusha inyungu z'iki z'Imana nkanje Imana imvanye muri gereza kuko muri gereza nanibuke ko navuye muri gereza harimo abantu batanga na miliyoni 10 kugira ngo barebe ko babona bavuka baburana ngo bataye byananiranye none umwe ne Diliane wari warabuze ni 10 ryo kugura urupapuro kwandikira we na nkusabe ngo nsabe banshakira umwavoka umwe uburanira abakene ni 10 ntaryo nabonaga none Imana yitanze ngwate ikoresheje ubutabera cyo koresha leta ndatashe nsabye imbabazi ndatsa Imana nambabare ndatashe none ngeze hanze aho nakomeje kugira muri rwa rushoro rw'Imana bise mpindurashize yanje kumva ko ari ngewe
Evode nagiye kuransanga ibintu by'Imana abantu batangira bagatangira n'abahamanya n'Imana ariko bagiranye umukabane n'abahamanya n'Imana icyo ni cyamera dusomira ijambo batagira ngo ni ibintu biri mu mutwe wanje kuko ari mpamanyije turasoma ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma igice cya 15 umurongo waho wa mbere ndageza kwa 15 kugira ngo iri jambo waryumve neza umwuka w'Imana aza kuri Azariya mwene Odedi ajya gusanganira Asa aramubwira ati ni munyumve Asa namwe abayuda n'ababenjamini mwese uwiteka ari kumwe namwe nimuba kumwe nawe nimumushaka muzamubona ariko nimumuta nawe azabata kandi hariho ubwo abisirayeli bamaze igihe kirekire badafite imana nyakuri wahumvisha hano badafite imana nyakuri cyangwa umutambyi wigisha badafite n'amategeko ariko ibyago bibagezeho bahindukirira uwiteka imana ya isirayeli barayishaka barayibona kandi muri ico gihe abasohokaga urumva abari gusohoka bumvishije abasohokaga abavaga mu gakiza abasohokaga nabinjiraga nta mahoro bari bafite ako kantu tugatindeho bamwe basohokaga bakava mu by'Imana nta mahoro bari bageze bate bafite ahubwo abaturage bo muri ico bo muri ibyo bihugu bose urumva ko ntagara u Rwanda gusa bitondera isi yose iri kudukurikirana ahubwo abaturage bo muri ibyo bihugu bose bagiraga imidugararo myinshi isi yacu ntiri mu midugararo se ya corona abantu bafite ubwoba bantu bagize bate bari mu midugararo isi yose iri mu midugararo myinshi arakano vuze ngo abantu bafite ubwoba abundi abantu bakwiye kugira ubwoba muri ibi bihe bakwiye kubigenza bate aha ufite ubwoba ubundi hari ikintu tumaje gusoma ngo abasokaga nta mahoro bari bafite iyo usotse ukava mu byizerwa ugomba kugira ubwoba niba ujyamanyije n'Imana yawe ugifite agakiza ubwoba bwavaye kandi se uri umva mu bibi no mu byago Imana izahura yitwa Imana iyakurinze cyage iracari kumwe nawe kanje Sekazuba nagira ubwoba bw'iki bw'iki ivu njewe mwene Diliane ubwoba bw'ibi sogokura mpinga kiretse ntarabyumvise ubwoba bw'ibi ubwoba bw'ibi byahanuwe mbyumva byavuzwe kenshi mbyumva ubwoba nagira keretse navuye kuri data ubwo nibwo bwoba niyo mpamvu rero wumvishe ngo abasohokaga nabinjiraga ico gihe bose nta mahoro bari bafite kubera ibyo byago kuko Imana ntabwo ari kiri kumwe nawe iyo maje kujya kure y'Imana ikigukomeza kirabura ariko ikiri kumwe n'Imana haba mu byagi gufata mu kagongo kavuga ati mwana wanje nejo buzaca bwongere bugire bute buce urakoze bakavunagura ubwoko bakarwanya ubundi n'umudugudu ukarwanya undi mudugu wa undi kuko Imana yabiheshaga ibateza ibyago byose ibyago turimo nibi ariko mwebwe urukumva bamwe bagikomeye ku mana kuko iri jambo rimwe byiciro bibiri harimo abasotse harimo abateye ubwoba n'ibyago bava mu gakiza ariko harimo nabasigaye bari gusenga mbese urabizi evo harakana ejo naganaga n'umupastori wo muri Desame aravuga ati nturukore bati nkubu twebwe tureke kuvuza induru kubo twese duhanye konegisiyo bagamba ngo reka tumara iminsi itatu dusenga duhuza umutima ntituri abandi marare kubwo duhuza umutima ntiturebe ku nyungu zo kuvuga ngo reka nsengere gahunga n'umuceri kwa Sekazuba gusa ubwo tuve ngo reka dusengere nk'amadini n'amatorero twese tufate nk'iminsi itatu uwitwa kari umuvuga butumwa uwitwa kari umupastori uwitwa kari umushumba mukuru dufate iminsi itatu n'iki gihugu cacu urumva dusenge n'ubwo yaba ari muri guma mu rugo simana ntiyare meze bite ngo ikibura ni uguhuza umutima ubu ni bakeye usanga bagira abandi babaye banyamugire bazaba barafungura kuri konte garahari urugo ntanza ririyo hari n'undi uri kubata imana abantu baratandukanye rero icamba abo bantu bose bagahuza umutima bagasenga kuko isengesho ni bombi itananirwa ubundi ni bombi itagira ubugarukiro kandi isengesho ni ikintu gituma imbabazi zibaho zitarikwire kubaho uwo biteze kiya yaragiye gupfa ariko birivuga neza ngo yerekere ivure
atakambira iki uwiteka ngo Imana iramwumva ngo ibwira Yesaya ngo subirayo numvishe gusenga kwe hari amasengesho Imana itegereje kumanza kumva numvishe gusenga kwe ntagagipfuye nzamuye imyaka 15 Imana itegereje kugira ngo abantu bahuze umutima dusenge connection zongere zihure none kugira ngo dusenge wenda duhuze umutima nakure mugenzi wa Jevode umukozi w'Imana ahubwo turi guhura kuri kamera tukarwana ngo Imana yabo ibusira bishaka igomba kutureka mu rusengero kuma abantu ahubwo aho kugira ngo dusenge umwe ntashaka undi wari wumva abashumba barwana uyu mwanya ntago wari wabyumva hose uri umunyamakuru ntubizi se wari wumva undi yagambana n'akashaka no kumucisha igihanga abantu bari guteza Imana gahinda bahuje umuti kumbi byose byarangira ugire se ngo bari abantu bari kuva baba wibera mu mabuwa atimana Imana rega bari abantu ntaci irabazi kariyo bibera ikibabaje ni babandi bitwe ngo barukore bakora ibyaka n'imitwe ngo nabarukore nahuriye wa wikure yibere mu bya ugire se ngo Sekazuba mbere ari cyo nari ntwaye Imana nakoraga ibyanga rwanda nkaramuka ariko ubu nayivuze ubu nzwi ku isi ko ndi umukozi wayo gukora gato karuta kamwe karuta wa wundi ukoze imyaka 10 Imana indakara kurusha wundi ugakoze imyaka 100 ako kantu bakumve wakuvize neza nje we amasaha mbere ngikora ibyaha ibyo Imana yari yarantereye iyo ntacu yari intwaye ariko ubu nabaye ko ndi umukozi wayo gukora icyaha ubunyinishe rimwe gasambana Imana yandakara kurusha umuntu umaze imyaka 20 ari gusambana ako kantu bakumve neza kuko njewe narambuyeho ibiganza abantu benshi mbakura kwiyana ubusambanyi nakure benshi nsengera abajura nakure benshi kureka kanyanga kubera nayinywaga ubu nongeye kuyinywa bwihisha Imana yandakara kurusha undi urukunywa n'ijerekani kumugaragara akubise neza rero icyo nicyo giteye Imana agahinda bahuje umutima bagasenga bakihana n'ibyaha kuko bafite ni n'abanyabyaha harimo abanyabyaha dufite gasanga umuntu n'umushuma mugenzi kuva mucisha igihanga none ngo bafunze urusengero ngo urusengero rwanje bararufunze ntago Imana yananiwe kurufungura nta nubwo Imana ntago Imana yatewe ubwoba na Korona nta nubwo Imana yatewe ubwoba na Satani kuko Satani ari hasi ibirenge by'Imana ubu ico dusaba ni imitima yacu kora mbese imitima yacu imaje kufite konegeso yacu n'Imana yacakora naringeze hamwe rero warumbaje ikibazo naringeze hamwe yabamwe bagumanye n'Imana ariko mwebwe mukomere abona abagumanye nayo ibyago byaje ariko mwebwe mukomere amaboko yanyu ye gutentebuka kuko imirimo yanyu izagororirwa no muri kona turi kugororerwa none se no kwanga muri kona agahunga nabonaga mbere kona itaraza ntago ndi gukabona yevo ndakumva naba mbeshe yera yo mwiju iya kamba gacaje kona itari yaza no biracakora ko kabyaraho kandi yevo nukuri sinakubesha iya mpaga cagiye ubwo byageze mu bikomeye impi burenze niba arampaga kamwe korona itari yaza ni kujya Tanzania ubu muri korona kamwe kari gusha ntamanje kuja ku mavi akandi kakinjira ubwo bivuga ngo rero iya ministeri za Sekazuba kagahunga ziracakora urumva urabona se ntasa neza njewe nsa neza kuko iyatumye nsa neza korona itari yaza na nuba ivuta yankubitaga iracari ifite ubwo rero cyo nsaba no gukenuka gusanga hayuba nkakomeza nkibira mu nyungu zayo nimba mu nyungu zayo nanjye izangiramo inyungu ngo ariko rero mukomere amaboko anyere gutendeka none nakavanga nuko ngasa yumvise ayo magambo yumva nayo umuhanuzi Odedi yahanuye arakomera urumva byene nakubwiye ngo abantu bibagirwa ubuhanuzi bw'Imana bwavuzwe niho ngeze kugira abantu badukurikiye babyumve neza bari kuri kamera babyumve neza natangije mvuga ngo ibi byarahanuwe yuko abantu bimeze nk'ibagureka n'ibyarahanuwe umva n'ukuntu byagenze uyu ni umwami Asa nuko Asa yumvise ayo magambo yumvise ayo magambo abaye yumva nayo umuhanuzi Odedi yahanuye arakomera kubera yarabizi arakomera akura ibizira mu gihugu cyose ico dushaka ni ukuri ibizira hagati yacu n'Imana aravuga ati umva korona yabaye ico nshaka no kuri bizira akura ibizira mu gihugu cyose wasambanaga uri umupasitori ihana ico ni kizira wasambanaga uri umuprofeti ihana ico ni kizira nitumara gukuraho ibyo bizira Imana izatanga ihumure ibizira noneho ngo akura ibizira mu gihugu cyose cy'i Buyuda n'icy'u Benjamini no mu midugudu yahinduye yo mu gihugu
cy'imisozi ya Efraimu asubiriza icyotero cy'Uwiteka cyari imbere y'ibaraza ry'Uwiteka. Bukeye ateranya Abayuda n'Ababenjamini bose n'abaturage nabo n'abaturutse mu gihugu cya Efraimu no mu cya Manase no mu cya Simiyoni, kuko benshi bamukeje baturuka mu Bwisirayeli babonye yuko Uwiteka Imana ye iri kumwe nawe. Nuko bateranira i Yerusalemu mu kwezi kwa gatatu ko mu mwaka wa 15 ku ngoma ya Asa, batambira Uwiteka inka 700 n'intama 70 babikuye mu minyago bazanye. Maze umva iki ijambo nashakaga. Maze basezerana isezerano, bamaje kwihana, bamaje guhindukira. Maze basezerana isezerano ryo gushakisha Uwiteka Imana yabasekuruza n'imitima yabo yose n'ubugingo bwabo bwose. Barasinya, barongera gusinya. Ubu hari ndi sinya abantu basubiye inyuma bashaka kugira ngo, cyangwa abantu batandukanye n'Imana, hari ndi sinya itegereje kugira ngo bongere basinyane n'Imana, ngo barongera basezerana isezerano ryo gushakisha Imana. Kuko icyo Imana yari yarabataye ntabwo bari bakibona. Nuno bagiye guhita basinya isezerano ryo gushakisha Imana bundi busha, ngo kongera kuyigarukaho. Niba hari umuririmbyi wongera usinye usubire muri korali, niba hari umuvuga butumwa wongera usinye gusinya kwa nuko yaragute ni ukwihana. Urumva? Niba urumvuga butumwa wari warabivuyemo wongera usinye usubire muvuga butumwa. Niba wari umuhanuzi uhanura wongera usinye. Niba uri umupastori, niba uri bishop, niba uri apotere, ukaba hari ibizira wikekaho, nukongera gusinya ukongera ugahura n'Imana. Uranyumva neza? Ngo barongera basinya isezerano ryo gushaka Imana nta kizira bagize bate bafite. Haleluya! Ndafashijwe. Barongera barasinya ngo turasinye ibizira turabijugunye, ahubwo tujye gushaka igera yo mu ijuru. Umva noneho kandi Imana abahembye amaje gusinya. Iwe data we, ngiye kwa gusomera wumve. 13. Kandi yuko utemeye gushaka Uwiteka Imana ya Isirayeli azicwa. Ari uworoheje n'ukomeye, urumva? Ntabwo ibyo biri gukora bakene gusa cyangwa ngo abatarize nka Sekazuba. Wumve, kandi yuko utemeye gushaka Uwiteka Imana ya Isirayeli azicwa. Waba ukomeye uzicwa, waba uri hejuru uzicwa. Ari uworoheje n'ukomeye, umugabo cyangwa umugore. Umva 14. Nuko barahiza ijwi rirenga, bararangurura, bavuza amakondera n'amahembe. Umva 15. Aho niho ndasogereza. Abayuda bose, iri jambo nshaka kugira ngo uryumve Yevode, n'abantu badukurikiye baryumve. Abayuda bose bishimira iyo ndahiro, kuko bari barahiye n'imitima yabo. Urumva, n'imitima biyejeje, bamaje gukuraho ibizira, ibyaha babikuyeho, amacakubiri, urwango, kurwanyana, ibiki n'ibiki, ubusambanyi, ubujura, ubugome, kwangana, kugambanira n'umupastori, kugambira mugenzi wawe. Yevode, ndashaka kugira ngo nsome uyu murongo. Uwumva uyu murongo wa 10 niwo naho nsogerezaho. Abayuda bose bishimira iyo ndahiro, kuko bari barahiye n'imitima yabo yose, bagashaka n'Uwiteka umwete wabo wose, bakamubona. Ubwo bahise babona Imana yongeye kubagaruka kandi yari yarabataye. Maze Uwiteka, umva ko nashakaga, maze Uwiteka abahihumure impande zose. Uwiteka abahihumure impande zose. Imana itanga ihumure mu gihugu cy'u Rwanda, impande zose, intara z'icyo gihugu, imidugarara ivamo, amatorero. Imana itanga ihumure yose, barongera bagira ihumure, ibyago byari bibariho bibavaho kubera ko bashatse Uwiteka n'imitima yabo bakavanaho ibizira. Imana ibayihumure. Abakobwa barongera bakora mariage, ibirori bibaho, abantu amakwe garaba. Umva, abantu barongera bagira ibyishimo. Icyo ni kizira bari bavanye uruhande rwabo. Ariko Evo, buriya ko abantu barengwa, ubu nje nditangaho urugero, kuko nanga gutanga ubu narengwa, nkibagirwa ko nigeze gukubitirwa hanze ndi mu nzu. Umva iki kintu, gukubitirwa hanze ndi mu nzu. Narwanye n'umuntu ku isantere y'iwacu, turarwana ndamutsikunira, ndamukubita ariko aranyihorera, ati ntacyo ndamukubita nanje. Naho nje nibagirwa inzu ndimo, iyo uri hanze undebaga.
we nibyo yacunze koko narifite akazu kamabatari atandatu noneho ntago nenaragahomye neza amwe nsesekama ibishwangi by'ibyenda noneho mutipe turarwana aravuga atarankubita ati nanyifite wenda mukubitira nyoberwa hariho mutipe araneka sasa bazijoro nasinziri urazi bino bishingirizo bashingirizaga ibishimbo iwanje rero wabaguri hanze ukahareba umuhungu yankubise igicumu cy'igishingirizo ca muno mu mbavu ntabaza rimwe kujya tegera ngo nawe ukubitire hanze uri mu nzu nakubitiwe ha umuntu ankubitiye hanze ndi mu nzu ndyamye urumva icyo kintu nibagirwe ko imana amvanya aho hantu uko umuntu gukubitira hanze uri mu nzu akaburi umuntu ari hanze ntago yankubita keretse wishe inzugi none ubu ndengwe nibagirwe data tangira kumuzana ibindi adafitemo inyungu oya nibagirwe data wamvanya hantu gukubitirwa umuntu ari hanze aho kubitira mu nzu yarankubise ndatabaza ankubita ibicumo bitatu umugore nkubiti ikibambasi kunza naho kibakiraridutse urabona ni inzu y'ibyondo yarakinkubise akubise hagati mu gushyuka sanga nakubise umutwe ku kibambasi nibirutu n'ubundi n'ibindi bihome biraguye urumva rero ubwo ni ubuzima nta munane wiwacu wamvanye mu bwo buzima nta bwenge bwanje bwamvanye mu bwo buzima hubwo imana nakurikiye iyi mana ifite inyungu kuri buri wese yaremye iyi mana ifite inyungu ku matora ari mu Rwanda iyi mana ifite inyungu ntago imana ivanga inyungu irayafite ifite inyungu kwa aya matorero ntago ivanga ngo imana hanze n'amatora ijya afite inyungu aya matorero afite inyungu nimwe tubarizwa icishaka no kugira ngo tuvane ikizira iyi afite inyungu rero ntago imana yanze itorero bishe kuvuga imana itanze itorero ni iyi ntabantu bari hejuru y'imana kubindi byose bibigira ntagaruka kumanga imana imana irashoboye vote ubwo nico cyane ashaka kugira ngo mbwire abantu imana iracakomeye kandi imana ikunda inyungu tag imana yanga ibihombo iribwira Aburahamu ati na batanu nibaboneka irangije iravuga ati none abo mfitemo inyungu kambakure ikura roti n'umuryango ati ngaba muze mwe nani mfitemo inyungu abandi banze kuko nimwe mfitemo inyungu mugende ariko namwe ntimurebe inyungu iba oda hari abantu banze kumva oda y'Imana evode banga kwemera itegeko ryayo mukarota ari kubyumva na roti baragenda ngageze nyuma yibagirwa ko Imana bahaye itegeko ngo barahindukiye aba inkingi y'iki imoni rero niba narakubitiwe umuntu ankubitiye hanze ndi mu nzu ikampa agakiza evode ukabona ukuntu meze maze iminsi ndi muguma mu rugo ntari amaboko yanjye ni amaboko yabera b'Imana ikoresha ibi kuba nsanga nguricya ugira ngo nibiraye wacu twejeje se ntanu murima mfite kwa data ariko ubwo ndabiteye dahara bona guze gisinda nibyera ahubwo nzakugemurira ndabifite rero bishaka kuvuga ngo iki ibi byose ni inyungu y'Imana nibyo kuduha amazu ni inyungu y'Imana hari ibyo nabwi nibyo kuduha amamodoka izi ni impamba zikomeye zo kudufasha mu kubana n'Imana naye ibihembo birateguwe hari ibihembo bitazasaza kumva ngo Sekazuba imana mpaye imodoka ni impamba yo kumfasha mu kuyikorera ntago ari igihembo abantu banabyumve neza kumva ngo imana mpaye inzu narakubitirwa hanze ndi mu nzu ubu nkaba ntakubitwa iyo ni impamba urumva naho hari ibindi bihembo bita ubugingo buhoraho naho ibi ni ibidufasha turi mu buzima byo kugira ngo abantu bamenye ko imana igira ite ikora niba imana naramvanye nkubitirwaga umuntu ankubitiraga hanze ari mu nzu impa inzu nk'iyi iyo ntarakubitirwa none abandi avuga ati amuntu avuye kwa satani none afite iriya nzu ejo nimpa imodoka nkayigena nkaza kwa evode ndayitwaye icyo ni ibimenyetso byo mu isi tukiri mu isi ariko ibihembo bigize bite birahari profeta reka turimo tudusoza ndashaka kugira ngo use nkaho ugira ikintu ubwira ku muntu wabonye tugeze muri ibi bihe aho kugira ngo afate umwanya senge ahubwo akaba yarasubiye inyuma rwose hari nibyo atakibuka ko ni Imana ibaho ndashaka uyu muntu dusoze ariko urimo ugira ubutumwa umuha reka dusoze mbwira uyu muntu wacitse intege kuko simucireho iteka ejo yahembuka ariko ibihe tugezemo wenda abantu ntibafite moteri zimwe zo kubana n'Imana kuko ni modoka ziri mu mujyi wa Kigali zirutana moteri hari ifite aho ukuntu yurira umusozi nihagere igatangira igakorora no mu buryo bwa gikristo byo kurikira Imana harimo abameze batyo harimo ufite moteri yurira ibigeragezo kugira namwira uyu muntu ariko ni ufite moteri igera mu musozi igakorora kugera muri korona uwo ni umusozi utereye
niba udafite moteri yo kuri uwo musozi izakorora bisabe niki iyo modoka ro niyo gusengerwa kugira ngo ishake moteri ituma yakurira iki uwo musozi ntago nciriye iteka yaba bantu wenda basubiye inyuma kubera corona kuko igihe twari tugezemo ntago cari cyo kugwa kugwa cari cyo kuduha imbaraga zo gusenga kuko uzarebe nuriye nubwo yafite imodoka ya moteri ishobora uwo musozi yahageze arasenga ati mana mboni havuye biri kumvikana neza mboni imodoka yanjye yuriye hano iyo uhuriye rero ashima imana ubu natwe turimo dusenga turavuga ngo mana uyu musozi su wa mbere wenda inyuma imbere hari indi misozi ariko tuzabone turenze uyu musozi amahoro reka tubwire aba bantu usubijwe inyuma n'uyu musozi wa coronavirus moteri ni iyo kugira ngo uwurire nukongera gusubira ku isoko ugasenga imana ikaguhera imbaraga nakubwiye mu kanya ngo isengesho ni bombi itananirwa abantu bakora misire bakabanga imisire yarasa ibihugu bitanu ariko ntago yarangiza isi ariko isengesho ryo mu bubombe bwayo uri muri Amerika uri mu Rwanda wasengera umuntu uri muri Amerika akabona amahoro urumva ukuntu itandukanye n'intuwe reka tubwire aba bantu bacu rero basubijwe inyuma n'ibihe turimo isoko no kongera kwegera Imana nkuko ijambo ritubwiye ngo barahize ijwi rirenga ko bajye gushaka Imana n'ubuhanuzi bumanutse mu ngoma bw'umuhanuzi Azariya mwene Odede uko yahanuraga reka twongere tubabwire ngo igihe tugeze muri cyo kongera kukaruka kuko twasomye ngo abasokaga nta mahoro bari bageze bate bari bafite evode corona kugira ngo imvane ku mana sohoke ngiye hadafite amahoro kandi mvuye harigeze ate amahoro icyo ni cyo navuga kandi ijambo riravuga ari n'ikizamini batazi wenda evode hari akantu mvuze k'inzu n'imodoka aravuga ati spera ubundi iyo usomye mu megani 22 umurongo wa 4 hari interview iyo ugiye gukora akazi bagukoresha examina ya interview hari interview imana yatanze uyitsinda rika akaba yahembwa iyo interview iri ku murongo wa 4 mu megani 22 avanga uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingororano ye nubukire icubahiro n'ubugingo ibintu bitatu ariko kugira ngo ugire kubyo bintu ukora iyo gizame guca bugufi no kubaha uwiteka kuba nambaye akakajire n'intuza hari ingororano zigomba kuba namaje guca bugufiye rero reka tubwire abadukurikiye mukomere ntago imana yabanze reka tubabwire ngo bakomere ntago imana yananiwe imana iracitwa imana mu bumana bwayo iracafite zambaraga bayiziho kuva yari mise nta nubwo ubwonko bw'imana bushuha ngo si imana ntago igira stress ngo uyu munsi ngo ubwo impamvu nishakazi ngo ni stress nyinshi no imana sikiteye ntago imana igira stress uko yari iri kera na numwe nikigize te ni kwiri reka tubabwira bera b'imana tubabwire ngo imana iracakora kandi nubwo twavuze ko ramwe bari gusubira inyuma reka twongere tunagaruka ko hari 2007 byapfukamira bayari hariho na bera b'imana bagikomeye hari abapastori ubu bari ku mavi bari gusenga ngo mana dutegereje urufunguzo rwa nyuma rwawe dutegereje gutabara hari n'abicaye hari abaprofete ubuhubwo kugira ngo mwiyi corona bafate umwanya basenge barebe ko bagira hari n'abandi bahanuzi bari kuzenguruka mu mazi ubwo babonye umwanya wo kwiba mu kicoce hari 2007 byapfukamira bayari hari n'abandi bari gukora iki bagisenga ibyo byose rero ntago navuga ngo imana ntanyu hari abifiteho inyungu reka tubwire abantu ngo twongere twegere imana dusinye isezerano no kongera kugarukira imana abari baravuye mu byizerwa mwongere mugaruke kandi uwiteka arabakunda uwiteka akunda abantu bayo yakuremye ntabagisha inama uko yakuremye nikanagukunda kandi tubabwire ngo birashoboka kuba wenda kwihangana kutangana nabyo Evode tuje tubivuga barabati none se kavuze bira kwihangana kutangana ariko reka natwe tugufate uko na Mose ngo amaboko garagwaga abandi bakamufata reka uyu munsi nkuzamura ukuboko nkubwire ngo intambara zari zaragutsinze zitsinde umenye ko iturufa ari ugusenga Imana reka tubazamura amaboko abari bananiwe kugira ngo witeka bakomereze amaboko reka ngushimire ko wemeye kwita kavuga uti nageze ikigare ko ntago nagenda ntasuhuje abo kwisezerano no kuri Imana guhumugisha reka dusoze dusengera ariko nibutse abantu ko bashaka gukomeza gukurikira kuri Sekazuba Foromo TV kandi burese no kuruhagera yibuka gusiga koze subscribe kandi ajye akomeza kuhasura kugira ngo arebe inyigisho z'amavuta zihari.
Ya murakoze Evode nangika ngushimire nshimire na cameraman aba yakoze umurimo ukomeye birange sinabishobora tujye dushimira buri wese n'impano ye wambwira ngo nacanire ya kamera sinashobora kuyicana umuvye hano nta mushime rero mpubwenge imana amwihereye naba ninashimye uvuze ngo sekazo ngo vocane kamera sinzi niyo nakora rero tumushimire nawe kuba imana aramuhaye ubwo bwenge kandi kamana ubwo bumenyi kandi imana ikugirire neza dushimire Evode muvandimwe wanje wenda nabadukurikira menye kuri umuvandimwe wanje twabaye bamwe wageze ni wanje mu rugo naragushimiye uri hafi no kugaruka uzaye twirira ibere byokeje arega guma mu rugo ntago yakuyeho kugire uyu zaze nimbwo arega kanombwiye ngo abasangye akanini na gato bagira bate bagasangira none waraje hariyo bibiri ugasanga kimwe tukigabanye tukagisangira cyatu imana cede ahabwe icubahiro se none wose mbira imana ngo Evode ngo ntuzaze ngo byararange nabangiye kubesheri yera yo mwiju irabirahari uko bukeye ikoresha bera bayo nkabibona kandi imana yacu ihabwe icubahiro hari akantu nashaka kubwira abantu Evode ngisenga ubundi nagatangije vuga ngo kugira ngo umenye ko amasezerano yawe agomba gusohora imana izamanza iguha abavandimwe baba bavandimwe niba imana izasorezamo amasezerano yawe none ntago amasezerano azava mu biti ntanubwo amasezerano azava mu ibi byatsi azava kumenyana kwanjye na Evode nsoze evo harakantu ushaka kuvuga imana ntunguje kare akangashimira imana ku televiziyo ntago gakujeje isoni ejo bo namaze iminsi nsengera umumama uranamuze twigeze kujana none imodoka ngiyeyo tukanyirwa n'imodoka nkamusuhuza uriya mumama yari afite umwana abantu baramuteze ari byo bitabatega abantu umwana akajya afata imyenda nyina akayitemagura akarwana imihoro n'iki ariko dushimira imana kejo bundi n'ishuri kubera kumuroga ubwenge barabutwaye ntago yigaga ariko ejo bundi kubwo cagihe ubu yabaye wa kabiri iryo nishimwe kuko navuze ngo nzashima imana nimbo n'imana ikoze imirimo n'amaboko niye ejo bundi rero reka tubwire abakozi b'imana ngo mukore neza mwigendere ineza muzayisanga imbere ejo yantunguye evo ejo yantunguye kabisa narinje nje kwitemberera abaranya kwa TV hano dushima imana kanze mbabwira ababera b'imana wikora urukoreba ibihembo ko rutanareba n'ibihembo ibihembo birahari nagiye kumva Evo umbabarira nza kugurireje kuko wanjanye n'imodoka ndabigusabye kanze nkubwire nje Sekazuba sinirara mwene Diliane wenda sindashoboka mbivuga mwo mugani bawucagamo hari wavuze ngo nimbivuga ngo cyo nje sindimbwa ariko hari imbwa tugire ziba mu rugo zirindingwa haravuze ngo voka yimbwa ngimanuke hi umva kanze nkubwire uwiteka tureka kumucira inzira yicira inzira uriya mwana yaramuvuje za Kenya muvuza hehe yarananiranye baramutwaye ubwenge arwana intambara amena amateleviziyo ariko nshimira imana ko satani yatsinzwe reka nshimira imana kuri kamera aha ni nk'itorera imana ampaye ryo gushimiramo satani yaratsinzwe umwana ejo bundi yabaye wa kabiri yiga mu wa gatanu baraje mu wa gatandatu yabaye wa kabiri atarashobora kuja mu ishuri ntago bikimufata ngiye kubona mbona umugore aramperekeza ngira ngo ni kwa kundi nje rero nta ibihembo biba bihari aramperekeza nkuko kwa kundi twajanye nagiye kubona mbona Evo amfumbatije akantu ndakugurira hoji ntumva ntakugurira hoji ntumva naba ndige sa umva umudemo ni ubusamo amfumbatiza akantu katari nako mu Rwanda amadorari ijana ni menshi urumva aravuga ati wasenze imana usengera umwana wanje ntiwanciciro yaje wanje amara ni cumweru uwo mwana uriya mwana yaje wanje bica amara y'icumweru Imani irahira ati umva mu myaka 5 amazi arwo ibintu nzamukiza ariko abantu babyumve yari yaragiye no kumuvuza muri Kenya biranga ariko Imana yabikoze kuko uriya mwana ise ni umunyakenya baragenda Kenya biranga urumva Imani irabikora umva amuza niba nyaravantu wa mugore we nta mafaranga ufite nta nubwo nkorera amafaranga ahubwo ndashaka kugira ngo Imani iziyubahishe kubaroze iziyubahishe kubaroze ejo bune ejo nkigira mu mujyi wa Kigali mwene Diliya Evo etike y'iki gihe kuyibona iragoye ariko Imana yari yayiteguye penda kurahiye ndi imbere y'Imana ntago narinzi ko wenda narinzi ko igihe kizagera nta nubwo narinzi ko nta nubwo nari ndi kumwakora ngo uvaye ushime kubwo we yambonye amarira garamufasha aravuga tuzamanota mwana wanje abonye atabaye wa kabiri arangije atakira ndavandi Evode wanzanye hano n'imodoka nanje nintagira ntaganije abantu ko kwisezerana ngo ngure na Evode bari kumve waya tuje tugorega kanze nkubwire nimumperekeje
reka nguheshe umugisha nanje sibyo nkubwire ngo imana yampaye fanta tuyisangire rero imana ishimwe ko yatsinze satani igitego umwana aramaze imyaka 5 baramushize kuzimu baramuteze ico bita kumutega byamufata kamera na televiziyo byamufata karumana namenyo byamufataga agafungiranya mu nzu ntagira intuza imfunguza akazita ariko umwana ni mutaraga ubu ari kuririmba indirimbo z'Imana mbese ukabona umwana Yesu yakoze igitangaza reka ngishimire kuri itorero Imana nzanye mu rero ryo kwisezerano ntashimiye hano ntane nzashimira ati wawe twagiranye Imana ishimwe rero kandi idukomereza amaboko nibitari byo zabikora ndakugurira fanta turayisangira namwe rero turabakunda Imana ibahumugisha reka tubasengera reka abantu Mana yacu mana igira neza urero urakiranuka ufite imbaraga waravuze ngo barahindukirira utkuri bizira muri bo reka unyemerera abadukurikiye ku Isezerano TV batari bafite amahoro bahamahoro imbaraga zawe zibagereho abo byari bikomeye ndetse basubijwe inyuma n'ikicorezo abaciwe integere kubatabara hari abahombye mu ma business hari abafungiye ibikorwa kubw'icorezo kiriho abo bose bacitse intege ariko mana babwire ngo aracari ibyiringiro kandi umwami imana ngo ni giti cyate mwacongera kigashibuka ongera ushibura ubuzima bwabo reka dusengera abandi bafite ibibazo bitandukanye abashaka kubyara abashaka urushaka abashaka ibicya bari business zahagaze abashaka amahoro mu mitima ufite indwara zanze gukira reka bose wiyubahishe kubwo iki kiganiro nyemerera abadukurikiye hose aho bari ku isi yacu abadukurikiye iki kiganiro kigiraho kibakora naho kibageza kandi nanje umugaragu we komeza ungwize ubwenge unsiga amavuta y'igikoni nkomeze mbe mu biganza byawe nyifatire kuko utamfashe nanje ntacu nakora kuko Paul aravuze ngo nawe uhagaze wirinde utagwa nyemerera ukomeze umfatire mu buntu bwawe kandi cyaje uzaza guhemba bera bawe nanje nzabonekemo reka kakanya dusengera abantu bongere bakizwe bongere bakira gakiza amatangazo y'abakizwa gabe menshi kurushaho gutangaza amafaranga urakoze Yesu kubanye natwe kadushimira Evode watwakiriye ahabwe umugisha ku isezerano kandi televiziyo isezerano ndayisenge komeza uyikuze ku isi hose uyagure mu buryo bwose mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti amen Imana ibahe umugisha.